Turabasuhuje kandi tubashimiye ko muri kutwumva. U Rwanda habaye impanuka mu karere ka Rulindo, ubwo imodoka ya sosiyete ya International yari itwaye abantu bagera muri 52, 16 bahise bitaba Imana, abandi barakomereka. Yamanutse rero itaye umuhanda, yibarangura ibirometero birenga nka 2, abantu bakajya bagenda ibajugunya, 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 ku buryo yagiye kugera ahantu yahagaze hepfo ku rutare, isigayemo umuntu umwe nawe waje kwitaba Imana. Ku bufatanye rero na polisi y'igihugu, ishami ryo mu muhanda, hamwe n'ubutabazi bwo kwa muganga nyine ubwo na ambulance, ababashije gukomereka nyine babashije bihutanwa kwa muganga, bagenda bashyirwa mu bitaro bitandukanye hano mu mujyi. Turihanganisha rero abagize ibyago, ababuriye ababo muri izo mpanuka n'abakomerekeye muri iyo mpanuka mu buryo bworoheje cyangwa bukomeye. Kandi n'iyi sosiyete ya International, umuryango mugari w'Abanyarwanda wagize ibyago, turawukomeje. Ikindi twakongera kuvuga nyine, ahantu muri iyi minsi cyangwa no mu yindi minsi isanzwe haba hagendeka nabi, haba hateye impungenge, turasaba rwose abashoferi ni ukwitwararika. Ni ukwitwararika kuko impanuka ntiteguza nyine, iza ari impanuka, ariko byibura natwe nawe utwaye ukabasha kuba wabashije gukora ibishoboka byawe. Icya mbere ukongera nyuma yo kwitwararika ukirinda gupakira ngo urenze umubare. Ntabwo ari cyo aba ngaba bazize, ariko nyine turimo turavuga muri rusange, ukirinda gupakira ngo urenze umubare. Iyo rero cyangwa ikindi cya gatatu, ukirinda gutwara imodoka wasinze cyangwa wasomye kuri alcool. Niwigengesera ukirinda gutwara imodoka wasinze, ukirinda gupakira umubare urengeje ukenewe, abakenewe abujuje ibyangombwa nyine baba bafite na assurance. Hanyuma ibyo bizatuma bigenda bigabanya impanuka mu muhanda. Turacyakomeza no kwihanganisha imiryango yabuze ababo, mukomere, u Rwanda n'Abanyarwanda tubari inyuma, ni umuryango nyarwanda wagize ibyago, mukomere cyane, mushikame, mwihangane, ababishobora nyine tubasure aho bari kwa muganga, tubakurikirane, Imana izabafasha twongere kubabona ari bazima. Abitabye Imana nabo buri gihe cyo gushyingura nikigera, abazabishobora nabo tukabatabara. Murakoze cyane, mwari kumwe n'Indashyikirwa Rwema rwa Rukeratabaro, Inkotanyi y'iminega rwa Gitinya. Cawu cawu, mukomeze kwihangana, turabakomeje.